noneho umugabo wanjye we yajyaga mu bapfumu yigiraga mu bapfumu arangije hashize igihe arangije barambwiye atariko waje nkakujyana ahantu kwivuza bakareba ikibazo ufite ndamubwira nese ko twebwe imyemerere yacu itatwemerera kujya mu bapfumu kwivuza arambwira ati wowe ngwino nkujyane uzaba muri ubwo buyobe n'ubwo bugoryi kugeza gihe ki ngewe ndishakira umwana reba igihe tumaze tutabyara tugende bakubwira ikibazo ufite baturebera ikibazo ufite bakubwire ariko Imana ikaba yari yarambwiye ngo izampa umwana w'umukobwa ariko ndamutegereza isezerano ritinda gusohora ritinze gusohora nyine umugabo atangira kujya ntuka atangira kujya mbwira nabi ngo arambiwe kubana n'umuntu utabyara nanjye nkumva mfite umubabaro kandi najya gusenga Imana ikambwira ngo izampa umwana w'umukobwa noneho umugabo arangije rimwe mbona yandakariye mbonye yandakariye mba ngize gute mba ndamubwiye nti nta kibazo reka nze unjyane y'aho hantu mu by'ukuri ntabwo nagiyeyo ngiye kwivuza nk'uko umugabo yaranjyanye ahubwo byarangiye ngiye kuhigira isomo nkubeshye nagiyeyo pe abapfumu n'abagiyemo umugabo yanjyanyeyo ku mupfumu w'umutanzaniya nagiyeyo aranjyana sinarinzi uko bajya mu bapfumu sinarinzi uko bitwara n'uko bagenda narinzi ko ari ukujya ahantu hasanzwe pe abapfumu babizi bari bubyumve cyane noneho twaragiye abangejeje kuri uwo mupfumu buriya mu bapfumu haba ibintu by'imitsindo n'imiziro myinshi narinjiye tukinjira mu nzu mbona ibintu by'ibicuma bimanitse mu irebe ry'umuryango umutima uburankubise mba ntangiye kwikangamo kuko urumva umurokore ugiye mu bapfumu nawe icyo kintu uri kucyumva ni imbaraga ebyiri zitangiye guhabana zigiye guhangana umutima ubutangiye kundya umutima mu gutangira kundya batwakiriye ahantu muri saro mu ntebe umupfumu abarinjiye yari ari hanze mu kandi kazu abarinjiye adusanze mu ntebe kuko umugabo wanjye we bari baziranye abaramubajije ngo none se ngo uyu ni wa murwayi wambwiye uzanzanira nkamuvura umugabo ati n'uyu nguyu nakubwiraga umupfumu ababwiye umugabo ngo we sigara wicaye aho ngaho umupfumu arambwiye ngo ninjire mu cyumba kubera ko ari ubwa mbere nari ngiye mu bapfuma amahame yabo ntayazi naragiye ninjira mu cyumba nyine nagiye nambaye inkweto ninjira mu cyumba na za nkweto nzambaye nkimara kwinjira mu cyumba noneho nkabona ibintu by'ibinono nkabona ibintu aho ninjiye kuri uwo mupfumu nabonyeyo ibintu by'umutwe w'umuntu nabonyeyo umutwe w'umuntu ariko wajobotsemo amaso nyine ibintu by'ibihanga byajobotsemo amaso umutwe w'umuntu nyine maze igihe wajobotsemo amaso utagira n'umusatsi n'ibyinyo bishinyitse noneho mba mbonye n'ibintu by'ibinipfu by'amaguru mba ntangiye gutokesha ni mu izina rya Yesu ntikate kaci nara Yesu nimwabadayimoni imwe ntimumfatira aha hantu mba ndavuze ntuwiteka nyine nkajya nsengera mu mutima ntuwiteka ntumbabarire ntinunyicira aha hantu n'aha hantu mbabarire simpagwe nindakwinginze nkajya nyine nsengera mu mutima noneho ngiye kubona mbona wa mupfumu mbona yituye hasi yari umugabo muremure munini mbona arahurudutse yikubise hasi mbona arasambye mbona ateye amaguru hejuru mbona naza ukuboko n'ukundi mbona akanuye ibyiso mbona azanye ibifuzi mbona atangiye kozana ibifuzi noneho mbona abaye nk'upfuye ibyiso biraturumbuka ni mu izina rya Yesu ni mu izina rya Yesu Imana ntunyicira aha ni mu izina rya Yesu nimwabadayimoni imwe n'umuriro w'Imana ubatwike noneho umupfumu abarazanzamutse
abarambajije ngo ni kwa kagore we ngo ubundi nguzanywe n'ikimo hano kandi ari we wanjyanyemo yanjyane neza atari kuntuka noneho abarambwiye ngo ni kwa kagore we nguzanywe n'ikimo hano ari umupfumu cyangwa umugabo umupfumu mwaho wikubise hasi ibidayimoni nyine byaramunize urumva je narahageze ngira ubwoba bw'ibintu masanze ni mu izina rya Yesu ni dayimoni ntindabatwikisha umuriro uvuye mu ijuru ni mu izina rya Yesu ni manu ndindira aha hantu ababazimu ntibanige ni mu izina rya Yesu ni manu mbabarire ntabwo nzagaruka aha hantu nungize irya none sinzahaga nyine sengera mu mutima sengeye mu mutima noneho baba dayimoni bakora siriko bakoze siriko bataka wa mupfumu baramuniga bamunize nyine baramukubita byaramukubise biramuniga ahazanzamukiye barambwiye ngo ni kwa kagore we uje gukoramo ikimo hano uzanywa n'iki hano wakagore we ngo tungwa kuramo ibyo bikweto nge nago nari nzi ko nyine bavanamo inkweto nari nagiyemo nyine nambaye inkweto ngo vuba we tukuramo ibyo bikweto ngo kura nyina mbwira nabi ashaka no kunkubita ngo kuramo gira vuba ndangije inkweto nzikuramo nzinaga muri saro abarambwe ngo ni kwa kagore we ngo ubundi ngo uzanywe n'iki hano abaravuze ngo ngabakurambere barakwanze ngabakurambere ngo barambwe ngo urabanukiye ngo vuga ibikuzanyemo hano sohoke ndangije ndi gutitira ndi gutengurwa nyine maze imyaka 4 ntabyara narinje ngo umuti narinje nyine n'ubwoba bwinshi ndi gutengurwa arangije barambwiye ngo ngaho zana imbuto wazanye imbuto se ndayizi ntabwo nukuri ntago imbuto nari nyizi none se ni imbuto yihe n'ibishyimbo ubundi wajemo hano kugira ute wakigorewe arancira ngo zana amafaranga inote y'ibihumbi 5 ngo ngusuzume ndangije kandi nari nyafite amafaranga nari nyafite ariko amakuru mfite nuko iyo ujyanye amafaranga mu bapfumu baguteza inyatsi ndavuga nti inote yanjye y'ibihumbi 5 ninyimuha kanteza inyatsi ko bambwiye kabakire bateza inyatsi kabapfumu bateza inyatsi ndangije amafaranga ndayamwima mba ndamubwiye nti ibihumbi 5 ntabyo mfite ariko nari nyafite ahubwo natinye kari bunteza inyatsi ibihumbi 5 ntabyo mfite ngo none ujemo hano kugira ute niba nta mbutuzanye ngo none uzi ko ndi bugusuzumire kuki ngo ngozane inote ya 2 ngusuzume nti nayo ntayo mfite ngo ngosoka wigendere ngo nta kintu ndi bugufashe nta mbutuzanye mba ndasohotse mu gusohoka nsanga umugabo wanjye Imana yamucuritse ubwenge ngeze muri saro umugabo agira ngo bampaye imiti ndayipfunyitse ndayijyanye mbwira umugabo ntihaguruka dutahe ngo bagukoreye se ntibankoreye nta kibazo turagenda tugeze inyuma y'igipangu umugabo barambajije ngo none se ngo bakuvuye ntireka ngo none se ngo wasanze bimeze gute ntarambwiye ngo nimuhereze imbuto nyoberwa ibyo ari byo kuko umugabo wanjye we yajyagayo yarabimenyereye ngo none se ngo imbuto ntabwo uyizi nti none se ko namubajije ngo nibishyimba kancira mu maso nti ntabwo nyizi ngo na amafaranga wagombaga kumuha ngo yakubwiye kumuha ngahe ntiyambwiye ngo nimuhereze inote ya 5 nga nsuzume nti kandi nta 5 mfite ngo noneho umugabo arangije mba ndamubwiye nti none se ntiyambwiye ngo abakurambere banyanze ngiye yambwiye ngo abakurambere ndi kubanukira nabakurambere ngo ndimo ndabanukira ngo banyanze ndiyizira ngarakubwiye ngo abakurambere uri kubanukira bakwanze nti nikambwiye ngo sawa nyine ngo ngaho genda ujye gusenga Imana yawe ndangije urumva ntago nagiye kwivuza kuko iyo mba umuntu ugiye kwivuza mba narafashe imiti nkaza nkayinywa ariko naravuze nti none ibi bintu nabinywa bikangiraho ingaruka Imana ikanyica nagiye kubangikanya Imana kuko ijambo ry'Imana riravuga mu mategeko y'Imana ari 10 harimo itegeko rivuga ngo ntukagire izindi mana mu maso yanjye ngo ntukiremere igishushanyo kibajwe noneho mpita
nkubita umutima kuri iryo tegeko ko mu mategeko 10 y'Imana harimo itegeko rivuga ngo ntukagire izindi mana mu maso yanjye, ntukiremere igishushanyo kibajwe, ko ngiye mu bapfumu. Ubu ntabwo nagiye mu zindi mana, ndavuga ntaho Imana yahansinda, nanga kugira ibintu byaho mfata. Umugabo arambwira ati ubwo ibyo nakazi kawe, ngaho genda ukurikire ya mana yawe, ngaho nkujyanye biranzi. Noneho ndangije mbangeze gute, mba ndagiye. Haciyemo iminsi 2 bantereye ku musozi, mba ngiye gusenga. Nanone nyine ngiye kubwira Imana, ngiye kwinginga Imana ngo impe umwana. Mba mpakubitaniye n'umuhanuzi. Umuhanuzi barampanuriye ati atumva ukuntu Imana ivuganye nawe, ati kubera ko wanze kwiyandurisha ibyo kurya by'ibwami, ukanga gufata imiti yo mu bapfumu ukizera Imana, ati Imana irirahiye irambwiye ngo iguhaye umwana wihuse. Ati irirahiye ubwa kabiri irambwiye ngo iguhaye umwana wihuse kubera ko wayihamirije nayo irakubahishije. Ntago byatinze, mu kindi cyumweru gikurikiyeho nahise nsama. Mu kindi cyumweru gikurikiyeho ugihanurirwa n'ukuri kwiyera, mu kindi cyumweru gikurikiyeho nahise nsama. Maze gusama ubwo mba ntangiye guserebura. Ntangiye guserebura mba ntangiye urugendo, kuko umugabo nibwo yahise atangira kugira gute kumbera mwarimu, abatangiye kumbera ishuri. Gute se kandi sa naho rero iki kiganiro nacyo iki ni ikiganiro cya 4. Sa naho nacyo ngiye kugiparika. Mu kiganiro kindi nzakurikizaho cya 5 nzababwira ukuntu umugabo yambereye mwarimu, kuko iki cyo sa naho nkirangije. Ariko nubwo nkirangije, reka mbasoreze. Hari akantu nasimbutse kukuntu nishe inzoka ya 3 maze kuyica umwana wanjye ararwara. Uretse ngatangira hanyuma rero nyine ubwo hari akantu nasimbutse, ariko mu kindi kiganiro kizaza nzabibarangiriza. Nzababwira ukuntu umugabo yambereye mwarimu, kandi Imana yari imaze kumpa igisubizo. Umwana nasengeye nari maze kumubona. Mbabwire ukuntu natangiye kumwigiraho ishuri. Mbabwire n'ukuntu nkimara kwica izo nzoka umwana wanjye yarwaye akaremba, bibarangiriza. Ariko rero ndumva ko kantu kukuntu umwana yarwaye wakatubwira, ahubwo kuko hari n'indi nkuru gudufitiye. Nk'ubushize uratubwiye ngo uzatubwira ukuntu bakwerereje inkuba. Yego nabyo birahari. Ibyo bintu nabyo zabitubwira. Unatubwira ukuntu bageze gute umugabo yakubereye mwarimu. Yego nabyo nzabibabwira. Twibuke umbabarire ubutaha uzaze wabiteguye ibyo bintu. Nta kibazo nzabibabwira, reka mbarangirize. Turangirize ukuntu uwo mwana amaze kwica inzoka umwana wanjye akarwara akaremba. Nari nkikubwira yuko izi nzoka z'intererezanyo nta kirazira iyo udasenga kirazira ko ubona inzoka yose ije gusanga ngo yice, kirazira. Hari igihe uyica bayiguterereje ugahita upfa. Ubwo rero narazishe maze kuzica, haciyemo icyumweru umwana wanjye ararwara araremba, muha imiti yo kwa muganga biranga, ahubwo abyimbinda. Umwana abyimbinda, indira byimba, umwana akajya yaka umuriro nk'uwo mwitanura. Nkajya yanywaga litiro 10 z'amazi ku munsi. Litiro 10 yanywaga gakenzi k'amazi, akakanywa kakamara. Yaryaga ibiryo, yanywaga amazi, yahoraga agurumana nk'umuriro wo mwitanura. Nkafata isume nkayijandika mu ibasi y'amazi, nkayifata nkayimushyiraho, isume igahita itutumuka mu mwotsi, isume igahita yuma ako kanya kubera umuriro yari afite. Noneho umwana ararwara araremba. Ndangije mpamagara papa we, papa waraza arambwira ati wapi, iyi ndwara ntabwo mu Rwanda bayivura, ngo bari bamuroze, ngo bari bamuroze ngo indwara yitwa intare y'irungu. Kandi koko ntago bayivura pe, ntago bayivura, umuntu wese baroze gutya arapfa. Arambwira ati ibi bintu muri Kongo niho babivura, kandi sindarenga i Kigali, muri Kongo se ndahazi. Noneho ndangije mpamagara umuntu twasenganaga, ndamubwira nti umwana wanjye yararembye arenda gupfa, yarwaye ate. Ndamubwira ukuntu byose byagenze. Arambwira ati ngaho muzane ku musozi tumusengere.
sa naho nshoje reka nshagagure ati muzane ku musozi tumusengere mpamagara umuntu wari inshuti yanjye twasenganaga kuko nari mfite uruhinja rw'amezi 5 umwana nawe yarabyimbye inda sinari kubasha kumutwara araza ampekera umwana umwe nanjye mpekundi tujyana umwana ku musozi turagenda turahirirwa dusenga bigejeje mu masaa 9 imvura iragwa yaguye ari nk'imwe yo kwa Nowa tubura ahantu twugama kukaho ku musozi nta mazu yari ahari tubura ahantu twugama tubuza ahantu twugama imvura iragwa iducikiraho imaze kuducikiraho na wa mwana iramunyagira twese iratuzenguruka noneho Imana ihita itubwira ngo kubw'imvura ibanyagiriye ahangaha uyu mwana ndamukijije irangije iratubwira ngo umurozi yari afite misiyo yuko uyu mwana atagomba kumara iminsi biradapfuye kandi koko nanjye naramurebaga umwana yari yarashishutse uruhu rwari ruri urwavagaho ameze nk'imbwa ishaje imbwa ishaje iratangira ikajya ivaho uruhu ikajya yunuka ivaho uruhu umwana nawe yari atangiye kujya avaho uruhu rugashishuka atangiye kujya atinyama ashigaje kujya atinyo noneho Imana iravuga ati kandi nta minsi 2 ari gushira adapfuye ati umurozi yari afite misiyo yuko nta minsi 2 ishira utamuhambye atariko nduwiteka ndirahiye umwana wawe ndamukijije kubw'agahinda umaranye iminsi n'imvura kunyagiriya ntago nemeye ko abanzi bawe bavugiriza impundu kunesha nkuremeye ishimwe uzanyamamaze uzamvugire uzavuge gukomera kwanjye ndangije ndavuga nti urakabyara uragahekaho kabyara urandenge undinze guseba no kumwara undinze gushyingura umwana wanjye Imana iramukiza nitwongera guhura mu kiganiro cy'ubutaha nzabasesurira uburyo umugabo yambereye mwarimu mbabwire n'ukuntu banterereje inkuba nabyo mbirambure neza abakunzi bo kwa muganga Clement ndabakunda amahoro y'Imana nabane namwe yego namwe muyahorane